cyane. Amen. Bwana sifiwe. Mwanyemera tukazamura Imana icubahiro twese. Hari abandi kubona batazamuye amaboko kandi na cubahiro n'icimana. Mpagaze hano mfite amashimwe menshi. Mbere ya byose ndashima Imana ko twese ko turi hano tugiye ku mwuka w'abazima, tukaba twagira ubuntu bwo kuza guhimbaza Imana. Cya kabiri ndashima Imana ko yankoreye konseri nziza, nanyemera tugakomera amashi. Ntago biba byoroshye, ni ubwa mbere nari nteguye igikorwa kiriya. Imana yabanye nanjye, Imana yanshiriye inzira, yaba mu buryo bwo kubura amafaranga, uburyo bw'umwuka. Nyine nabaye umuhanzi no mu kuvuga. Narindi kuvuga ngo ndashima Imana ko yanshiriye inzira, yaba kubona amafaranga mu buryo bwo mu mwuka no gutegura ibintu byiza. Icyubahiro ni cy'Imana. Bibiri ijambo ry'Imana ravuga ngo nubona abantu bagukomera amashi, uzace bugufi uvuge ngo ma jewe ndi umukozi w'imburamumaro. Rero icubahiro ni cy'Imana yabikoze, ntabwo ari kubw'imbaraga zanjye, ni Imana ye. Mwanyemera tukayiha icubahiro. Ntatinze, mu gitondo nari ndi kujya muri studio n'abaririmbyi kugira ngo turebe ko ziriya ndirimbo twazitaho zikazasohoka. Nari nagiye gufata umwe, njyewe ngenda kubafata, ntabwo nkunda ko abaririmbyi banjye batega moto. Niba Imana yarangiriye umugisha nukuri twari twapanze gahunda, ndababwira ngo buri wese nzaza kumufata ahari n'aho atuye tujyane. Nta mpamvu yo gutega moto ngo nindangiza ngende mu modoka njyenyine, kandi abangaba niho bavunika kunandusha. Ubwo twari turi kuva Kabeza, nari mvuye gutwara Aline n'inkawe utuye kure, abandi bari bari muri ibi bice by'i Remera. Imvura yari irimo iragwa, byari mu gitondo. Umuntu yadepashije mu ikorosi. Abantu bafite perime bazi n'ibintu byo gutwara ntabwo biba byemewe kudepasa ahantu hari ikorosi. Noneho icabaye, njyewe namwikanze kuko nanjye ntabwo nari niteguye ko umuntu yakora ico kintu. Mu kumwikanga rero njyewe ndamuhunga. Mu kumuhunga ipine riranyerera aho umuntu utwara aba yicaye. Mu kunyerera imodoka ibura controle, nkomeza kurwana nayo. Urumva ni ibintu bibaye gutyo, umuntu aza nkaho abuze ubwenge, ntuba uri kwibuka gufata feri, uri kubona nyine imodoka yabaye nk'indege kabisa. Nkomeza kurwana nayo, ibyakurikiyeho simbizi, gusa nyine nagariye ubwenge. Twataye umuhanda, imodoka yarenze umuhanda, yarenze nyine. Konfi nabimubwiye, mwerekana amafoto. Ikintu gitangaje ari njyewe ari Aline, twese nta n'umwe wagize ikibazo. Kandi urebye imodoka ukuntu yabaye yangiritse cyane, ariko ibyo ni iby'isi birashira. Icambere no ko twebwe turi bazima. Rero ntabatindiye, mureke dukomere Imana amashi, dufatikanye twese.
agihagaze hereza uriya muhungu mikorofone. Uriya niwe wayiteye iyi ndirimbo, ni indirimbo yarayinyokeje kabisa, yarayiteye. Ntatari igitero cya mbere, ahagaze duhagaze twumva hanyuma bicaye. Yikubiteho papa, uyu niwe tuzatubona nyine wayiteye. Richard, mumukomera amashyi Richard kabisa. Richard afite amavuta yose. Tuvugishe Imana impundu cyane. Cyubahiro cya Yesu.
wiwe kuri kuri mani hamwe icyubahiro sinzakorwa n'isoni oya abe ntari andyamisa mu cyanya cy'ubwatsi asubiza bw'intege tujyane nawe kuko ukuboko kwiwe kuri kuri sinzakorwa n'isoni andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi asubiza bw'intege uri ibyiringiro byacu Mana nta muntu n'umwe wakwiringiye wakozwe n'isoni imigambi ya satani ihora iduhiga ariko Mana ukatubera amaso uri ingabo idukingira ntabwo dukangwa n'ibitugose ntabwo dukanyine ubwenge twataye umuhanda imodoka yarenze umuhanda yarenze ikintu gitangaje ari njyewe ari Aline twese ntabwo bizi kandi urebye imodoka ukuntu yabaye yangiritse cyane ariko uza tubyize birashira cyane nuko twebwe turi bazima rero n'abatindiye muri kategori baganisha uri ibyiringiro byacu Mana nta muntu n'umwe wakwiringiye wakozwe n'isoni imigambi ya satani ihora iduhiga ariko Mana ukatubera amaso uri ingabo idukingira ntabwo dukangwa n'ibitugose ntabwo dukangwa n'ibituzengurutse satani yatsinzwe ubwiza bwawe bumanuke umunezero wawe umanuke Mana amaraso yawe yadukuye mu mwijima tuzana umucyo ubu tugenda tudafite ubwoba kubw'intsinzi yawe Yesu amaraso yawe yadukuye mu mwijima tuzana umucyo ubu tugenda tudafite ubwoba kubw'intsinzi
Together, hallelujah.
Imana ibyo yakoze